Reka twongere tubasubize kandi tubifurize mu gukomeza tubakunzi ba BTN TV nizera ko mukomeje kugira icyumweru cyiza nkuko rero mumaze kubimenyera cyangwa se mwabirarikiye kenshi nuko ubu turi mu burengerazuba bw'u Rwanda. Reka mbanza nshimire cyane mugenzi wacu Trezor uri kubanga bw'ibyuma ikigera akaba dufashije kugira ngo tugaruke hano I Karongi. Turi mu burengerazuba bw'u Rwanda by'umwihariko mu karere ka Karongi. Ndi Celeste nabirusha amaboko, ndi kumwe na timu tekinike ngari kuriwe na Medi Pacifique ndetse na Remingabo nziza niyo turi kumwe hano I Karongi. Ariko ndi kumwe n'abagenzi banjye n'ubundi tsinda rinini tubanye kandi twagiye dukorana ibiganiro bitandukanye. Gasoni Irembere ndetse na Liliane Iradukunda. Reka rero muri kano kanya nk'uko mubikurikiye noneho tukaba tugeze ku kiyaga cya Kivu nk'uko munabibona aho mbere twari I Rubengera n'ubundi ni muri aka karere ka Karongi. Tugeze ku kiyaga cya Kivu niho dukomereje ishusho y'akarere ka Karongi aho tugiye kubana namwe muri uyu mugoroba. Njye rero nk'uko nari maze kubabwira ndi Celestin nabirusha amaboko madukurikira ku mashini atandukanye. Canal Plus ni kuri channel 388. Satellite muzi dukurikira kuri channel 1006. Free TV muradukurikirana kuri 004 naho kuri satellite muradukurikirana kuri channel 782. Ishusho y'akarere ka Karongi turaza kureba byinshi bitandukanye bijyanye n'imibereho y'abaturage cyangwa se abatuye aka karere ka Karongi. Turaza kureba kandi ku bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, turaza kureba ku bijyanye n'ibikorwa remezo ndetse n'iterambere ry'ubukungu muri rusange. Ni akarere benshi muzi k'ubukerarugendo, ni akarere kagendwa cyane. Reka rero byinshi bitandukanye, ndi kumwe n'umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Reka nubwo turi mu karere kanyu tubahe ikaze muri studio za BTN TV. Murakoze cyane. Murahita mwibwira n'abadukurikiye. Murakoze, nitwa Mukase Valentin, ndi umuyobozi w'akarere wungirije mu karere ka Karongi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Murakoze cyane, niwe tugiye kubana rero Valentine nk'umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Tugiye kumarana muri kano kanya kose. Reka mubanze muduhe ishusho muri make y'akarere ka Karongi. Murakoze cyane, reka mbanze mbashimire kubw'uyu mwanya mwaduhaye kugira ngo tuganire ku mibereho n'iterambere ry'akarere ka Karongi. BTN turabashimiye cyane, tubikuye ku mutima. Akarere ka Karongi ni kamwe mu turere turindwi tugize intara y'Uburengerazuba. Gafite ubuso bwa kilometero kare 992. Gafite abaturage basaga 336,036 n'abaturage 68. Urebye abagore nibo benshi kuko bari ku kigereranyo cya 57%. Abagabo bari ku kigereranyo cya 49.3%. Abo baturage babumbiye mu ngo 81,213. Ni akarere gafite imirenge igera muri 13, gafite utugari 88 n'imidugudu 537. Mu ntara y'Uburengerazuba gahana imbibi n'utundi turere, by'umwihariko duhereye mu Burengerazuba akarere ka Karongi gahana imbibi n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu majyaruguru gahana imbibi n'akarere ka Rutsiro, mu majyepfo gahana imbibi n'akarere ka Nyamagabe, mu burasirazuba kagahana imbibi n'akarere ka Ngororero n'akarere ka Muhanga ndetse n'akarere ka Ruhango. Nk'uko mwabivuze, ni akarere karimo ubukerarugendo. Murakoze cyane. Yarakoze umuyobozi w'aka karere ka Karongi turimo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Karere tugiye kuganira ku byinshi bitandukanye, maze kuduha ishusho y'aka karere. Ariko se abaturage batuye aka karere ubuzima bwabo bushingiye ku ki muri rusange? Murakoze cyane. Mbere na mbere nk'uko nari maze no kubivuga, akarere ka Karongi ni akarere k'ubukerarugendo. Ubukerarugendo muri aka karere mbere na mbere bushingiye ku kiyaga cya Kivu. Ikiyaga cya Kivu kirimo uturwa, gifite amahoteli meza agikikije, ndetse gikorerwamo na transporo ituma hari bamwe mu baturage b'akarere babonamo akazi.
ubukerarugendo bw'ikarongi iyo tubuvuze abenshi bakeka ko gusa bushingiye ku Kivu ariko navuga yuko burimo ibice bitandukanye hari igice cy'ubukerarugendo bushingiye ku bidukikije hano ikarongi dufite mize y'ibidukikije navuga ko muri Afurika yo hagati iri mu gihugu cyacu mu Rwanda ikaba iri hano mu karere ka Karongi ikubiyemo ibimera byinshi bitandukanye ubwoko bw'inyamaswa ubwoko bw'ibiti byaba ari ibyo mu Rwanda rwo hambere cyangwa ari yari iby'iki gihe dufite kandi buri Karongi dufite n'igice cy'ishyamba rya Nyungwe kiri by'umwihariko mu bice by'imirenge ya Mutuntu n'ahitwa Itwumba tukagira n'ubukerarugendo bushingiye ku mateka ngira ngo nk'uko mujya mubyumva ikarongi habaye umwami Rwabugiri yari hafite ibigabiro aho ni hamwe mu bukerarugendo bushingiye ku mateka ndetse wenda twikuruye tukajya no mu bihe bya vuba ahangaha mu mateka aranze igihugu cyacu mu karere ka Karongi dufitemo urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane navuga ko ruri ku rwego rw'igihugu ndetse ruri no muri porosesi yo kugira ngo rwemezwe na UNESCO nabwo umuntu yavuga ko twarufata nko mu bukerarugendo ariko bushingiye ku mateka vuba ahangaha harimo haravuka n'ubundi bukerarugendo hari ubushingiye ku gihingwa cya kawa aho abikorera batangiye guteza imbere igihingwa cya kawa kigakorwamo usibye kukinywa gusa ba mukerarugendo bakaba banasura akarere bareba imirima bagasobanurirwa uko kawa ihinga ikarongi uko itunganywa ndetse bakaba babasha no kuyisogongera dusanganywe kandi n'ubukerarugendo bushingiye ku cyayi turabona neza ko dufite icyayi cya gisovu nacyo gifite ubwiza nyaburanga navuga ko buhebuje bukurura ba mukerarugendo nanavuga ko hatangiye nanone kuvuka ubundi bukerarugendo bushingiye ku misozi Karongi ni akarere k'imisozi miremire aho abikorera batangiye gushyira imari yabo mu bukerarugendo bw'imisozi bushingiye ku misozi aho ba mukerarugendo bazajya baza bakagendera ku migozi bakaba bakora ingendo n'amaguru bakazamuka n'amagare bakongera bakamanuka ibice byinshi bitandukanye by'ubukerarugendo icyo navuga ko ari nka sekiteri imwe Karongi ishingiyeho n'ubuzima bw'abaturage bushingiyeho ariko icya kabiri nyuma y'uko akarere ka Karongi ari akarere k'ubukerarugendo ni n'akarere k'ubuhinzi mbere yuko tujya ku buhinzi ndetse na gatoya tukiri ku bukerarugendo ni ukuvuga ko bufitiye runini cyangwa se nicyo gice twavuga kinini cyane mu karere ka Karongi umuntu ashobora kwibaza umuturage waho bimusigira inyungu ki kuko abakerarugendo bose amadovize bahagaze ate cyangwa se inyungu umuturage asigarana nubwo na muri ino minsi ushobora kutubwira ko byakomwe nk'uko na covid 19 tuza no kugarukaho nyuma ariko umuturage asigarana iki asigarana iki nibyo murakoze wenda mbigiyemo mu buryo bwimbitse ikarongi tugiye mu bukerarugendo tuhafite amahoteli ubu aragera muri 11 nubwo hari n'andi yubakwa ayo mahoteli aha abaturage mbere na mbere akazi nubwo hari abandi banyarwanda baturuka hirya no hino bitewe n'ibyo bize ariko hari umubare w'abanyakarongi bayakoramo ikindi navuga ni uko baranabahahira ibiribwa bikoreshwa muri ayo mahoteli byaba ari ibikomoka ku buhinzi byaba ari ibikomoka ku matungo byaba ari imboga n'imbuto ibyinshi bitangwa n'abaturage bari
bari hano I Karongi navuga yuko muri rusange urebye ikindi ni uko n'ayo mahoteli usibye no kuyabonamo akazi kabaha inyungu mu bijyanye n'amafaranga ariko hari n'izindi nyungu zikenewe mu myidagaduro mu abaturage b'akarere ka Karongi ayo mahoteli nabo bayajyamo ntabwo ari amahoteli y'abanyamahanga gusa n'abakerarugendo nabo bayajyamo bakaruhuka bakinezeza ngira ngo nk'uko mwabibonye hari akayaga keza hari amahumbezi bavuga ko ikindi kandi nta n'uwabyirengagiza amahoteli nk'abandi bose bikorera nk'abandi banyarwanda bakorera igihugu nabo batanga umusoro turabizi neza ko wa musoro hari ukuntu ugarukira mu bikorwa by'abaturage tukabona imihanda tukabona amashuri tukabona amashanyarazi uretse ko n'ayo mahoteli nayo nka bamwe mu bafatanyabikorwa navuga b'akarere turenze icyo cyo kuba ari amahoteli yakira abayagana hari n'ibindi bikorwa by'iterambere bagiramo uruhare bifasha abaturage nko kubakira abatishoboye gutanga mitiweli ku miryango itishoboye bajya batanga amatungo bitewe n'icyo akarere kabagaragarije gikeneye kwitabwaho murakoze cyane ku bijyanye n'ubukerarugendo mwari munakomeje ko kandi mu baturage batandukanye bo mu karere mubere umuyobozi wako wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mwari mukomeje no ku kintu cy'ubuhinzi reka ubuhinzi tujye tubujyana hamwe n'ubworozi mutubwire ku buhinzi n'ubworozi ibyo bihagaze bite ese ku gihingwa mwavuga ngo iki nicyo kiganje muri aka karere ndetse no ku bworozi kugira ngo turebere hamwe uko bihagaze murakoze cyane mu karere ka Karongi mu buhinzi mbere na mbere navuga ko ubuhinzi bwacu buri mu bice bibiri hari ubuhinzi bw'ibihingwa ngengabukungu hakaba n'ubuhinzi bw'ibihingwa ngandurarugo mu bihingwa ngengabukungu igihingwa cya mbere gihingwa ahangaha ni icyayi gihingwa mu misozi miremire nababwira ko hano I Karongi tumaze kugira inganda eshatu zitunganya icyayi zicungwa n'abikorera zinadufatiye runini cyane mu bijyanye n'ubuzima bw'abaturage kuko abaturage bacu benshi igice kinini mu mirenge ihingwamo icyayi babonamo akazi ka buri munsi kugisoroma kugitunganya n'ibindi ikindi nababwira ni uko mu bihingwa ngengabukungu duhinga kawa kawa cyane cyane mu mirenge iri ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu twavuga nka Rubengera Gishyura Mubuga Gishyita ndetse wigiye hirya gatoya no mu murenge wa Gitesi naho kawa irahaboneka navuga ko kugeza ubu dufite amastasiyo de lavage atunganya kawa agera muri 11 nayo aha akazi abaturage ariko tukagiramo n'undi mwihariko w'uko dufitemo uruganda rutunganya kawa mu ndimi z'amahanga bayita green coffee imwe ishobora guhita ijya ku isoko mpuzamahanga yamaze gukurwaho ka gashishwa ka kawa yuri mu bijyanye rero ariko hari ikindi hari na nibagiwe tunahinga makadamiya dufite igihingwa cya makadamiya mu karere kiri ku buso bugera kuri hegitari 68 nacyo ni igihingwa ngengabukungu kigira amafaranga menshi cyane kiganje mu murenge wa Mubuga aho umurenge wa Mubuga uhanira imbibi n'umurenge wa Bwishyura mu bijyanye n'ibihingwa ngandurarugo duhinga cyane urutoki ngira ngo mwanarubonye ku mirenge iri mu nkengero z'ikiyaga cya Kivu Gishyita Mubuga Bwishyura Rubengera bahinga urutoki bagahinga ibigori bagahinga ibishyimbo noneho tukagira igice navuga ko ari icy'amayaga keramo imyumbati
kiri mu mirenge ya Ruganda, mu mirenge ya Gashari, mu mirenge ya Murambi, mu mirenge ya Murundi, tukagira n'ikindi gice navuga ko kiri mu misozi miremire cyane bezamo ibirayi mu mirenge ya za Twumba, Mutuntu ndetse na Rwankuba, ariko ntibigarukiraho gusa, tunahinga n'imbuto, imbuto ziribwa. Iki gice cy'imirenge ihana imbibi n'ikiyaga cya Kivu hakunze kubamo inanasi, ibinyomoro, amatunda, ndetse navuga ko ino hari n'ubuhinzi bw'imboga, cyane cyane dufite igice kiri mu murenge wa Rubengera cyatunganyijwe ku bufatanye n'umushinga wa Minagri witwa AWH, wadufashije gukora amaterase y'indinganire, ariko banashyiramo n'uburyo bwo kuhira imyaka mu misozi, ku buryo aho hantu hera imboga nyinshi, ibitunguru, imiteja, amapuwavuro, amakaroti n'ibindi, noneho bikaza bisanga n'ibindi bigiye byera mu tubande ndetse n'ahantu hari ibishanga. Ngira ngo mbivuze mu bijyanye n'ubuhinzi muri rusange ni ibyo ngibyo. Mvuze ku bijyanye n'ubworozi, mu karere ka Karongi tworora inka nk'ahandi hose mu gihugu. Tunashimira cyane Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku nka yoroje Abanyakarongi. Kugeza ubu ngubu tukaba tumaze kubona imiryango itishoboye imaze korozwa inka muri gahunda ya Gira Inka mu karere ka Karongi iragera mu 900 n'imiryango 121, zikaza ziza zisanga izindi nka ziri mu 50 zisanzwe mu karere. Mu karere tworora ingurube ziri mu 300 birengaho mu karere, by'umwihariko ku ngurube. Nanavuga ko wenda ndibuze kubivuga ariko navuga ko dufite isoko ndengamipaka riduhuza n'igihugu cya Congo, aho umusaruro mwinshi cyane w'ingurube zijya mu gihugu cya Congo. Ni isoko dufite rihoraho, rirema buri wa gatanu w'icyumweru, ku buryo nko ku cyumweru hambuka ingurube zigeze muri 500 zigurishwa hakurya mu gihugu cya Congo. Ikarongiro tworora n'ihene ziragera mu 48,000 n'imisago, tukorora inkoko zigera mu 40,000, ariko navuga ko hari n'ubundi bworozi bukomeye cyane bushamikiye kuri iki kiyaga cya Kivu. Iki kiyaga cya Kivu kibamo amafi mu buryo busanzwe, kibamo n'isambaza, ariko by'umwihariko hanatangiyemo n'ubworozi bw'amafi muri Karerenda. Ngira ngo muza mutangiye kwinjira mu mujyi mwabonye ko harimo za kaje, tubivuze mu ndimi z'amahanga, hariya ni ubworozi bw'amafi yororwa, navuga mu gihe gito, mu mezi arindwi umuntu aba abonye umusaruro navuga ko ushimishije, ku buryo navuga ko hano i Karongi ntabwo tugitegereza ya mafi avuye i Bugande n'ahandi. Igihe cyose ushakiye ifi kandi uyirobye mu Kivu, ako kanya atari za zindi zigenda zikamara mu mafigo amezi n'amezi, imyaka n'imyaka, i Karongi ubu abahatuye bararya ifi ikirobwa mu Kivu, ifi rwose navuga ko ari iy'umwimerere. Murakoze cyane. Ni umuyobozi w'akarere ka Karongi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, Madame Valentine, turi kumwe muri kano kanya. Mbere yuko tuva ku buhinzi n'ubworozi, kuri byinshi mutubwiye bigaragaza ko iterambere ry'imibereho myiza y'umuturage imeze neza, ariko reka ngaruke gato ku kibazo muvuze kijyanye n'isoko ndengamipaka mufite muri Congo Kinshasa cyangwa se muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ubu ngubu imipaka irafunze, izo ngurube ko numva ari nyinshi mu gihe muri aho buzima ziragera muri ino minsi. Navuga ko imipaka nyine irafunze, navuga ko zirimo zijya mu bindi bice by'igihugu bitandukanye. Ngira ngo murabizi ko Abanyakigali, ngira ngo akabenzi
aho kagurishwa ndumva ariko bakita aho kagurishwa kaba kihagazeho ntabwo wenda statistique zizijya ikigari nzifite ariko muri no minsi twavuga ko mu gihe imipaka ifunze ziragurishwa mu bindi bice by'igihugu ndetse no muri Karongi muri aya mahoteli ari mu karere ka Karongi mu maresitora hirya no hino nayo ngiye kuvuga ngo tubari kandi utubari natwo turafunze muri iki gihe cya korona ariko mu gihe kitari cya korona zigurishwa nyinshi cyane muri Congo kuko hari isoko rinini cyane ubundi zikagurishwa hano mu mahoteli n'amaresitora n'amabare ariko zikajya mu bindi bice by'igihugu rwose cyane hari gahunda mwagarutseho gahunda ya Girinka ya nyakubahwa perezida wa repubulika abaturage bagenda babona ariko hari izindi gahunda zitandukanye zigenerwa abaturage zibafasha mu guteza imbere imibereho yabo gahunda ya VUP VUP bihagaze kugeza mu ngingo ya ese irimo irafasha abaturage irimo iravana mu gice runaka ubwo twinjiye no mu bijyanye n'imibereho myiza munafite no n'umushingano zanyu murakoze cyane navuga ko VUP nayo ari gahunda ya leta ifasha cyane cyane abaturage b'akarere ka Karongi nanababwira yuko kugira ngo wenda mwumve uburemere VUP ifite nuko mu karere ka Karongi habarizwa abakene bamwe bari mu bukene bukabije bagera ku kigereranyo cya 21 n'ibice 3 ku ijana nkaba navuga rero yuko gahunda ya VUP iradufasha cyane kuko irimo ibice bitandukanye nabaha nk'urugero nk'ibijyanye n'imirimo y'amaboko iyo gahunda iri mu mirenge yose kwa 13 igize akarere ka Karongi ku mwaka iha abaturage bari hafi 5,500 akazi mu mirimo y'amaboko batunganya imihanda bakora amaterasi y'indinganire kuko turi mu karere k'imisozi miremire hari n'indi gahunda yindi nayo navuga ko ishamikiyeho nayo y'imirimo y'amaboko ariko kuri ba bantu b'abanyantege nkeya navuga ko batishoboye ariko bafite n'intege nke z'umubiri niko nabivuga icyo gice nacyo giha akazi abaturage bageze ku barenga 180,000 ku mwaka iyo gahunda kugeza ubu ngubu yariri mu mirenge igeze muri 7 kuri 13 iri mu karere nanavuga ko hari n'izindi gahunda zindi zatangiye zishamikiye nazo kuri iyo VUP zizazunganira abaturage nka ya gahunda yo guha inguzanyo abaturage bakennye aho bafashwa kwiga imishinga mito n'iciriritse bakabona amafaranga binyuze muri za sako nayo n'indi gahunda nayo ifite aho ihuriye na VUP kimwe n'ubudehe ndetse hari n'izindi gahunda ubu zishamikiye kuri iriya gahunda ya VUP gahunda yo kwita ku babyeyi batwite ku babyeyi bafite abana bari munsi y'imyaka 2 izo zose ni gahunda zaje zishamikiye kuri VUP zita cyane cyane kuri bya byiciro bikene cyane kugira ngo turebe ko byajanisha na babwiye bya 21 n'ibice 3% byagabanuka kandi tubona uko imyaka igenda ishira hari ingaruka nziza bigenda bisiga mu karere nkaba nanahamya ko nihongera kubaho ibarura bijyanye n'ibijyanye n'imibereho y'abaturage ndahamya ko mu karere ka Karongi tutazaba tukiri kuri iryo janisha mu bijyanye n'imibare y'abaturage bari mu bukene bukabije nakoze cyane umuyobozi w'akarere ka Karongi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage visi meya ibi byose icyo biganisha ni ku buzima bw'abaturage bigomba gukorwa muragomba guhinga korora bitabira zino gahunda za leta zitandukanye haba korora iyo nko muri byo ndagira inka cyangwa se yorora n'andi matungo atandukanye magufi ndetse nk'uko munabivuze na gahunda za VUP ibyo bikorwa no gufite ubuzima buzima mituelle de santé muhagaze gute
hanyuma muhite munatubwira ibijyanye n'ubuzima amavuriro ibitaro ibigo nderabuzima muri rusange muri aka karere. Murakoze cyane. Navuga yuko muri uyu mwaka turangije wa 2019 2020 twarangije umwaka mituweli turi ku kigereranyo rusange cy'akarere twari kuri 88 n'igice kimwe ku ijana. Ubu tuvugana mu gutanga mituweli y'umwaka wa 2020 2021 tugeze ku kigereranyo cya 56% ku ijana kigereranyo rusange. Navuga yuko ari gahunda turimo dushyiramo imbaraga kugira ngo abaturage babashe kwishyura ubwisungane mu kwivuza, cyane cyane tutaragera muri kuriya kwezi kwa cyenda. Turimo turashyiramo imbaraga hirya no hino mu mirenge kugira ngo ukwezi kwa munani kuzarangire abaturage bose bamaze gutanga mituweli de sante, cyane ko mu kwa cyenda abana bazaba basubira ku mashuri. Tuzaba dutangiye ihinga kandi dufite icyizere cyane yuko tuzaba twahageze, kuko ibyo mbabwira aho tugeze kuri 56% byatangiranye no ku kwezi kwa karindwi. Ubu tugeze ku itariki 19 afite icyizere cyane yuko ukwezi kwa cyenda kuzagera mituweli twamaze kuyitanga. Hari ibyo mwari mumbajije bindi bijyanye n'ubuzima bw'abaturage muri rusange, cyane cyane amavuriro ibitaro. Murakoze. Navuga ko mu karere ka Karongi dufite ibitaro bitatu, birimo ibitaro bibiri biri ku rwego rw'akarere, tukagira n'ibindi bitaro bimwe, ibitaro bya Kibuye, ibitaro by'icyitegererezo. Navuga ko mu ndimi z'amahanga babyita referal hospital, biri rwose ku rwego rwo hejuru. Dufite ibigo nderabuzima 23 bigiye biri hirya no hino hatandukanye muri ya mirenge. Tumaze kugira amavuriro y'ibanze agera kuri 31. Umwaka ushize twujuje amavuriro y'ibanze nayo agera muri 11, ubwo azaza yiyongera kuri ayo 31 tugire 42. Impamvu narivuze tutarayashyiraho ni uko yo ntaratangira gukora, turacyari muri gahunda yo kuyashakira abayacunga, kuyashyiramo ibikoresho bizatuma abasha guha serivisi zinoze abaturage. Ikindi navuga kinakomeye cyane ntakwirengagiza ni uko dufite abajyanama b'ubuzima bagera mu 2,200 bari hirya no hino mu midugudu. Ku rwego rw'umudugudu tugiraho abajyanama b'ubuzima bagera kuri 4. Navuga ko bakurikirana ubuzima bwa buri munsi bw'abaturage, hari na serivisi z'ibanze batanga. Ngira ngo murabizi ko ubu abajyanama b'ubuzima barasuzuma malariya bakaba banayivura, barakurikirana ababyeyi batwite ndetse n'abana. Ikindi nanavuga ni uko dufite amavuriro yigenga, ubu aragera muri 3 yatangiye hano mu karere, ariko yo navuga ko aracyari hano mu mujyi wa Kibuye. Hirya no hino mu mirenge nta mavuriro y'abikorera ku giti cyabo twari twagira. Abaturage bagana abajyanama b'ubuzima, batagana abajyanama b'ubuzima bakagana ya mavuriro y'ibanze ya poste de sante, ubundi bakajya kuri centre de sante. Murakoze cyane. Turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu, ariko reka tubanze tunyarukire no ku bikorwa remezo. Visi nyakuri ku bikorwa remezo hari imihanda, amashanyarazi, muratubwira n'amazi meza, birumvikana uko bihagaze. Reka duhere ku mihanda mutubwire, hari imihanda minini tubona, ese mu makaritsiye imeze gute? Hari abaturage muganira cyane cyane unyuze hano mu mujyi, hano mu murenge wa Bwishyura ukazamuka bita Gitarama, bamwe bavuga ngo urakihagera ugasanga harimo aragira iterambere ariko imodoka zikaba zitabisikana, hamwe hari imbuga, hari ikibazo. Imihanda bihagaze bite muri guhura n'imbogamizi? Yego, murakoze cyane. Navuga yuko mu mihanda hari
ikintu twishimira igikorwa twishimira cyane mu karere ka Karongi tunashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika wadufashije tukabona uyu muhanda wa Kivu Belt ni umuhanda watumye akarere ka Karongi gahura cyangwa se ubuhahirane bwako bushoboka bukanoroha hano mu ntara y'uburengerazuba ni umuhanda uduhuza n'akarere ka Nyamasheke na Rusizi ku gice kimwe ku kindi gice ukanaduhuza n'akarere ka Rutsiro Nyabihu igice gito ndetse na Rubavu navuga ko ari umuhanda wanagize akamaro cyane cyane kuko woroheje ubuhahirane n'imigenderanire ikindi navuga wenda nkiri kuri iyo mihanda minini nuko uyu muhanda wacu Karongi Muhanga mwabonye ko nawo ugiye gutangira gukorwa nabyo turabishimira cyane na Perezida wa Repubulika navuga ko ari umuhanda wari umaze iminsi warangiritse abantu benshi bajyaga kuza Karongi bakiganira ariko ndahamya ko mu gihe cya vuba nawo uraza kuba utunganye bikanorohera na ba bamukerarugendo n'abandi bose bagana akarere ka Karongi ikindi navuga ni uko mu mihanda ihuza imirenge cyangwa utugari cyangwa amakaritsiye wenda mpereye hano mu mujyi hari imihanda ya kaburimbo yatangiye gukorwa cyane cyane muri iki gice cy'amahoteli no muri centre commercial haruguru hari imihanda ya kaburimbo yari yagerageje gukorwa ndetse nanavuga ko hari n'indi mihanda iri mu mishinga mu gice cy'amahoteli ku gice cyo hakurya cy'amahoteli no mu kindi gice cy'ubukerarugendo hari imihanda dutegereje harimo umuhanda wa vuba cyane ugiye kuzatangira gukorwa uzanakorerwa rimwe n'iki gice cy'umuhanda kigiye gutangira dufiteho ibirometero bibiri by'umuhanda naho uzakorwa uzaturuka hahoze intara ukajya mu gice cy'amahoteli hakurya mu gice cy'ubukerarugendo ikindi navuga mu mihanda ihuza imirenge n'utugari hari imihanda yakozwe muri gahunda ya Fidarod mu rwego rwo koroshya ubuhahirane no gufasha abaturage kugeza umusaruro wabo ku masoko hari ibirometero biherutse gukorwa vuba aha bigeze muri 75 binyura mu mirenge itandukanye ariko nkanavuga ko mu bindi bice Karongi
ngoje Narangigirene kugira ngiyo namwe ya wita za sui nyuma Mubu kungi miyo enjiza Imibere o mjiza ya wabutuye Nguwanda we Mekaroju ingini ya mama Umiyo olere mjiza anjaze kumudu kuduba mubu hamnya ugawe mezo kuko ni hagarari yabagutoye ni nabo bayitoye Rwanda we mekaro ndi ya mama mugisungane mu buvuzi na okaronjuri nyingi ya mwamba uko imyaka yagiye isimbura nari gora kwisonga komezi yo ntambwe n'ukuri wigerura ube nkore neza bande bereho mu Rwanda hose Rwanda we mekaro ndi ya mama gire nka munyarwanda yageze karongi binyingi ya mwamba kuko yafashije abagutuye gutera imbere ariko bahereye kubatisha uburezi kuri bose kubufatanye n'abaturage by'umwihariko muri ya gahunda yo kongera ibyumba by'amashuri tumaze kwibakira ibyumba by'amashuri bigeze muri 681 ndetse n'ubwiherero bigeze mu 2021 haba navuga yuko nk'uko mwabibonye muri ino minsi mu gihe twagize ikibazo cya coronavirus mu gihugu cyacu ntago bicaye mu rwego rwo guteza uburezi imbere ariko by'umwihariko hagamije kugabanya cya kibazo cy'abanyeshuri bakora ingendo ndende ndetse n'ubucucike mu ishuri amashuri nubwo twari tuyafite hari hakigaragara ikibazo cy'ubucucike hari hakigaragara ikibazo cy'abana bakora ingendo ndende umwana agakora urugendo rw'amasaha 2-3 ajya ku ishuri nababwira ko ubu twatangiye gahunda yo kubaka ibindi byumba by'amashuri bishya bigera muri 734 turimo turabyubaka dufite gahunda y'uko bizigirwamo muri uku kwezi kwa 9 amashuri natangira ndetse n'ubwiherero bugeze mu 2048 ibyo rero bikazatuma uburezi muri Karongi burushaho gutera imbere ariko birumvikana bigomba kujyana n'ireme ry'uburezi muri ino minsi twarimo dushakisha abarimu bashoboye bashobora gutanga koko uburezi bukwiriye ikindi ni uko mu bijyanye n'uburezi murabyibuka hari ya gahunda ya one laptop by child aho umwana yatangiye gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo abana b'abanyarwanda batere imbere muri byose hari gahunda ijyanye no guha amashuri ibikoresho byuzuye bikenewe intebe ibitabo n'ibindi ariko by'umwihariko kugira ngo abana banarusheho gukunda ishuri ariko no kurindi ruhande bikanadufasha mu bijyanye no kurwanya imirire mibi mu mashuri hatangijwemo gahunda yo kugaburira abana mu bigo by'amashuri navuga ko iyo gahunda natwe ikarongi irahari uburezi natwe buteye imbere nk'ahandi mu gihugu turimo turashyiramo ingufu kugira ngo birusheho kugenda neza nakoze cyane n'umuyobozi w'akarere ka Karongi wungirije ushinzwe ibintu myiza by'abaturage ne twari kumwe tugeze no ku musozo w'ikiganiro cyacu visimereka tubashimiye mwakoze cyane murakoze cyane tubashimiye kubw'uyu mwanya mwiza mwari mwatugeneye nkaba navuga ngo n'ubundi muzagaruke Karongi nk'uko nabivuze dukunda abashyitsi ni akarere keza ni akarere karimo amahirwe menshi yatuma uhagenze atera imbere ndetse bikaba byatuma n'igihugu cyacu gitera imbere muri rusange murakoze cyane n'umuyobozi w'akarere ka Karongi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage madame Valentine twari kumwe
reka dusubikire ahangaha nubundi nkuko mwabibonye ko BTM TV twerekeje mu burengerazuba bw'u Rwanda nyuma ya rubavuto aho n'abayobozi batandukanye umunsi rero tukaba twari hano I Karongi ku kiyaga cya Kivu reka dusubikire ahangaha tuzasubukura nubundi ku munsi w'ejo mu gitondo saa mbiri tuzaba turi kumwe n'umuyobozi w'aka karere Madame Vestine ndetse ninadukunda tuzakina umuyobozi w'intara y'uburengerazuba bwa Nyarwanda Alphonse ubwo urumva ko tugihari gahunda ziracyakomeje eka rero mbashimye mwese mwari muduteze yombi mwari mudukurikiye kugira ngo amajwi n'amashusho bibagereho bimeze neza reka nshimire ekipe tekinike twari kumwe hano ku kiyaga cya Kivu mu karere ka Karongi ni Ahmed Pacifique ndetse na Ngabonziza Remy reka nshimire kandi bagenzi banjye twabanye mu biganiro bindi bitandukanye harimo Gaston Nembere ndetse na Liliane Iradukunda reka rero dusubize studio I Kigali kugira ngo mukurikire amakuru yaranze icyumweru mugiye kugezwa na mugenzi wanjye Karera Kayihura mbifurize ibihe byiza genereye selekisheni y'ubushumo kuko mugire ijoro ryiza.